ari kumwe nabo, nta gushidikanya yuko ari kumwe natwe. Izina ry'Imana rihimbazwe. Turi kwiga nk'uko taramaze gusenga abivuga, turi kwiga insanganyamatsiko iboneka mu gitabo cya kabiri cyo ku Ngoma gice cya karindwi umurongo wa 14, aho bavuga ngo maze abantu banjye bitewe izina ryanjye n'ibicisha bugufi bagasenga bagashaka mu maso hanjye bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi, nuko nanjye nzumva ndi mu ijuru bakirize igihugu. Iyo dutangiye kwiga iri somo mu Kinyarwanda bavuga ngo maze, ariko iyo tugiye mu Cyongereza bakoresha ijambo ngo if my people, naho mu Cyongereza bakavuga si mon peuple. Ubushize dutangira icyigisho twabonye ko turi mu gihe cyo gusenga. Twabonye ko turi mu gihe cyo gusenga kubera yuko turi mu gihe ibintu byose byabaye mini, byabaye ibicimbo. Dufite abakristo bari mini cyangwa b'ibice, abakristo bitirirwa Kristo ariko bataziranye, ariko twabonye yuko ikintu gikomeye, ikibazo gikomeye dufite nuko abakristo bitirirwa Kristo ariko barirukanye Kristo cyangwa se ari hanze y'imitima yabo. Ariyo mpamvu mu butumwa bw'ibyiringiro buhabwa mu itorero rya Laodikiya twabonye yuko Imana ibabwira ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga. Krize, ikibazo Abanyaraodikiya bafite gitewe n'uko umwami witira ubugingo bwabo ari hanze. Noneho twabonye ikindi, twabonye mu gitabo cya Ezekiyeli igice cya 10 n'icya 11, twabonye ubwiza bw'Imana buva ku rusengero ndetse buva ku murwa. Imana isa nk'aho itaye abantu bayo, ndetse nk'uko twabibonye mu butumwa bwiza, tuza kubona Imana ibwira abantu bayo ngo inzu yanyu muyisigiye ari umusaka. Muri icyo gihe rero gisa nk'icyo ngicyo cyenda gusa n'icyo Imana yari imaze kubwira Salomo ngo ninteza inzara ninteza inzige ariko abantu banjye bagasenga. Ibyo nibimara kuba ibyo byose twabonye, none uravuga ngo si mon peuple, ubwoko bwanjye nibwicisha bugufi bugasenga. Uyu munsi nifuje ko mu nsanganyamatsiko dufite nibwiraga ko nibuhuza ibintu bibiri ariko nabonye atari byo. Turavuga kuri ako kagambo, kuri iryo jambo ry'inyuguti ebyiri mu Cyongereza cyangwa mu Gifaransa bise ngo if cyangwa si. Abize izo ndimi muzi yuko iryo ari ijambo riba rigaragaza ikigombero, rivuga ngo iyo bigenda gutya cyangwa bigenze gutya. Iryo ni ijambo rifite imbaraga zikomeye cyane, kuko turiramutse turitekerejeho hari byinshi byakagombye tubona mu mateka bishobora kuba byarahindutse. Uyu munsi dushobora kwibaza uko isi bimeze if Adamu na Eva batariye kwitunda. Mbese biba bimeze gute? Ese iyo Mose aba yaricanywe n'abana b'abahungu byari kugenda gute? Nafashe ingero nkeya cyane, ariko kugira ngo tumaze gutekereza kuri iryo jambo ryitwa if cyangwa si. Mbese byari kugenda gute iyo Yesu agera ku musaraba akareba ibyari bigiye kumubaho akisubiraho? Amateka tuvuga uno munsi abarande. Mbese byari kugenda gute iyo mu nama yateraniye Minneapolis umwaka w'1888, iyo ubuyobozi bwa JC n'abari bayoboye itorero muri icyo gihe baza kwemera ubutumwa bwo gutsindishizwa n'ubuntu kubwo kwizera bwari butwawe na bariya bagabo babiri? Amateka y'itorero aba yarabaye ya. Mbese ku itariki 26 z'ukwa 11 1963, iyo Kennedy atajya i Dallas ngo bamurase, byari kugenda gute? Wenda tuje no mu Rwanda iyo amasezerano ya Arusha
aza gushyirwa mu bikorwa uko byavugwaga ntihagire na jenoside ibaho, mbese biba bimeze gute? Mbese iyo ku itariki ya 11 z'ukwa cyenda 2021 ibyihebe bitaga by'igitero ku miturirwa ibiri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, uyu munsi amateka y'isaba ameze gute? Ushobora no kujya mu buzima bwawe ukagira ibyo uvuga, iyo bitagenda kwa kundi, wende iyo mama wanjye batamuha imiti irimo isukari kandi yari afite nyinshi mu mubiri, wenda uyu munsi mba ngifite umubyeyi, n'ibindi byinshi umuntu yashobora gutekereza. Iri jambo rero rirakomeye, ariko iyo riri mu hitagihe nta kintu riba rimaze, ahubwo riba ari ijambo ririmo kwicuza agahinda n'amateka adashobora gusubira inyuma. Ariko iyo iri jambo rihawe agaciro uno munsi dalo preza cyangwa mu buzima dufite uno munsi, ni ijambo rikomeye rishobora kugira ikinyuranyo rigira mu mibereho yanjye n'iyawe. Ariko ni ijambo dushobora kwiha agaciro, kwima agaciro cyangwa tugaha agaciro, bigatuma n'ahazaza hacu hamera uko hamera, hagira uko hazambera bitewe n'amahitamo twagize. Ushobora kwibaza nawe, iyo bigenda kwa kundi ntibigende kwa kundi, hari uko byari kugenda? Ejo bundi nari ndimo soma igitabo cy'uwitwa Paul Ratsara wabaye umuyobozi wa division ya Afurika y'Epfo n'ibirwa byo mu nyanja y'Abahinde, avuga uburyo hari indege yari agiye gutega ariko ntiyaba kiyiteze, abari bayiteze bose barapfa. Mbese biba byaragenze. Iri jambo rero nubwo ari ritoya, ni ijambo riri decisive, ni ijambo ririmo gufata icyemezo, ririmo gufata umwanzuro, kuko ni ijambo rishobora kujyamo cyangwa rishobora kugira ingaruka zikomeye ku hazaza hawe, ahanjye, ahitorero ndetse n'aho umuryango. Kubera uburyo abantu bagiye bitwara n'imyanzuro bafashe, ingoma nyinshi zagiye zihirima. Igihe Berushazari yari yicaye ari gufata ku bisindisha yasuzugwa Imana yo mu ijuru, umwanzuro wafashe byatumye ingoma y'Abanyababuloni irangira. Kompanyi nyinshi z'ubucuruzi kubera imyanzuro abantu bafashe zarahombye, ndetse zimwe ziragwa ariko izindi zitumbagira mu kirere. Kubwira ijambo kuri aka kantu gatoya kubera imyanzuro abantu bafashe, ubuvumbuzi bwinshi bwarakozwe, abunguka barunguka, abandi barahomba, bamwe bakomeje kujya imbere abandi basubira kujya inyuma, ndetse bamanuka ku ndiba y'urugi y'urwobo. Kubwira ijambo cyangwa kubwa imyanzuro myinshi ifatwa mu ruge zo kwa muganga zuzuyemo imirambo, zuzuramo imirambo, ndetse nko muri Ukraine n'ahandi, kubwa imyanzuro yafashwe n'abategetsi, abaturage bari kubigenderamo kubera uburyo imyanzuro yagenze. Buri muntu wese ashobora kugira ibibazo byinshi cyane, ariko iri jambo ni ijambo rishobora kugira byinshi rihindura, ndetse rikaba ryaragize byinshi ryangiza mu mateka. Aruvuze ati, mbese Lusifero ataza kuba Lusifero ngo akore uko byagenze, uno munsi ubuzima baba bumeze gute? Ni ibibazo byinshi dushobora kwibaza, tukabona yuko iri jambo riba rifite agaciro, ariko iyo rigiye muri pasi ahahise ntacyo riba rimeze. Mbese byari kumera gute y'abana b'Imana baba barishyuje iri sezerano tubona, cyangwa baremeye aya magambo yavuye mu kanwa k'Imana avuga ngo, ariko ubwoko bwanjye bwitiriwe izina ryanjye nibwicisha bugufi bugasenga, byari kugenda gute? Cyangwa nk'uko nabivuze, iyo Minneapolis 1888 ubwoko bw'Imana bwemera message ijuru ryari ritanze, dushobora kuba n'uno munsi tuba tutari hano, ahubwo ingoma ya Kristo iba yaramaze kwimika.
Rero ni ijambo rikomeye rigira ingaruka rishobora kugira ingaruka ku mibereho yanjye mu mibereho y'iby'umubiri ndetse n'iby'umwuka. Maze Salomo amaze gusenga Imana iramusangira amubwira ngo maze abantu banjye bitiriwe izina ryanjye n'ibicisha bugufi bagasenga bagashaka mu maso hanjye bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi nanjye nzumva ndi mu ijuru bababarira ibicumuro byabo mbakirize igihugu. Aka kagambo gatoya gatanga yuko nubwo hari habayeho inzige ariko Imana itanga icyizere cy'uko ibintu bishobora guhinduka. Ariko ibyo ni twebwe tubifitemo uruhare, ni twe dushobora kwemera kwishyuza amasengi amasezerano y'Imana. Nk'uko igihe mu Kristo yari afungiwe mu kirwa, yari afungiwe mu cyanya cy'igihanda bwihebe, iyo adakoresha ka gafunguzo yari gukomeza kubamo. If dushobora guhitamo kubikora cyangwa ntitubikore, amahirwe tukayakoresha cyangwa tukayapfusha ubusa. Iri jambo ritanga amahirwe yo kuva mu byo turimo tugasenga cyangwa gukomeza kubigira ku munwa ariko ntitubikore. Dushobora kuba dukeneye Imana cyangwa tutayikeneye, kuko n'abatayizi barahirwa mu isi. Abantu bashobora kuvuga bati no uramutse ugiye DPI mu bihugu bitazi Imana aho mu bihugu byo muri Aziya n'abakire, maze abantu bakavuga bati no ntabwo ibyo numva mbikeneye, ahubwo abantu badasenga nibo bahiriwe. Dushobora kuba dushobora kudahitamo gusenga kuko nta nzige zikibaho ngo zize zijye kwangiza umutungo wawe, ariko twabonye inzige yitwa COVID yangije byinshi, bamwe barahomba abandi barumbuka, ariko ushobora kubona ibyo utabikeneye kuko nta nzige zizangiza ngo zangize, ndetse niyo zatera twahita tujya muri labo tugakora imiti tukayitera. Dushobora gushaka ubwishingizi ku bintu byinshi kugira ngo nihanavuka ibibazo tuzabe tumeze neza. Ndetse nk'abakristo dushobora guhitamo kujya mu kinya nk'abanyaraudokiya tukavuga tuti ntacyo mbuze ndatunze kandi ndatunganiwe, nyamara tutazi yuko turi abatindi ndetse twambaye ubusa. Dushobora guhitamo kwirengagiza ko turi mu mateka asoza isi ndetse yuko turi kurwana n'abanyabubasha n'imyuka mibi y'ahantu yo mu ijuru, maze tugahitamo kwigira, tugahitamo kwirwanira nk'abantu b'abagabo nk'uko Abanyarwanda bavuga kwihesha agaciro tukatihesha. Tugahitamo tumeze nka ba badamu twabonye muri Yesaya igice cya kane ngo tuziyambika tuzishakira n'ibyo kurya ariko tubabarire twitirirwa izina ryawe. Dushobora guhitamo gukomeza gukina umukino witwa idini ridadukiza kandi ntiridakize n'abagenzi bacu. Dushobora guhitamo kumera nka cya giceri cyabuze ariko kikaburira mu nzu kikazimirira mu nzu, nubwo rwose cyari mu nzu ariko icyo giceri cyari cyazimiye. Dushobora guhitamo kubaho nyine muri uwo mukino witwa idini ritatunejeje, ndashobora gutumira mwene so ngarizemo ndetse mubona n'abashyitsi kubatumira bigorana, tukiberaho ubwo buzima ntiritunezeze ntirinanezeze n'abandi tugakomeza kubaho gutyo. Ariko dushobora guhitamo no gukora icyo Imana yadusabye tukicisha bugufi tugasenga. Ariko dushobora no guhitamo nyine kuzimira ariko tuzimiriye mu nzu. Iyo dusomye mu butumwa bwiza bwa Matayo igice cya 23 umurongo wa 13 n'uwa 15, ni igihe Yesu yaganiraga n'abafarisayo yarabwiye ngo ariko mwebwe banditsi n'abafarisayo mwaryaryamye muzabona ishyano kuko mwugarira ubwami bw'Imana ubwami bwo mu ijuru ngo abantu batabwinjiramo, namwe ubwanyu ntimubwinjiremo kandi n'abashaka kubwinjiramo ntimubakundire. Mwebwe banditsi n'abafarisayo mwaryaryamye muzabona ishyano kuko muzererwa mu nyanja no mu misozi no guhindura umuntu umwe ngo yemere idini ryanyu, ariko iyo ahindutse mutuma abaruta inkubwe ebyiri kuba umwana w'igehinomu. Dushobora guhitamo ko tuzajya dukora amavuna akomeye nka TMI ariko abo tumaze kuzana bagahita bisubirirayo cyangwa bakamera nk'aba bafarisayo bavugaga bakarushaho kuba babi kuturusha. Mbese abantu bacu bihannye kiriya gihe
bari hehe? Buri wese ashobora gukora assessment ariko abahari ni bake. Mbese drop out abagenda bakaza bagasubirayo, buri wese agitekereza. Dushobora guhitamo tukagerageza kwirwanaho, ariko ibyo ngibyo igisubizo bitanga ni igisubizo gito cyane. Umuhitwa Falkenberg wigeze kuyobora itorero ry'Abadivantiste ku isi yigeze kwandika article yavugaga ngo when culture doesn't count, igihe imico itagira icyo imaze, yaravuze ngo mu bihugu bimwe biteye imbere ndetse bya hano ku isi, gukomeza kumva ubupagani cyangwa secular values system iri kugenda yinjira mu mibereho y'abantu. Yaravuze ngo I sense a growing uncertainty about why we exist as a church and what our mission is. Nkomeza kumva gukura ko kudasobanukirwa n'impamvu nk'itorero turiho ndetse n'impamvu misiyo yacu iriho. Abantu bose ukabona bari mu kavuyo, bafite ibintu byinshi bahugiyemo, nk'uko n'abandi bose bo mu gihe cya Yesu bari bahuze, ariko batazi yuko Yesu Kristo yaje mu rusengero bakakira abandi bana, ariko we ntibamwiteho kuko yari umwana w'umukene. Bishobora ndetse no kumera nka ba bandi bakomeje gukora akazi mu gihe umwenda ukingiriza ahera cyane bari bamaze gucika mo kabiri. Mbese tujya twibaza uko twari kwifata iyo tuba turi mu nama y'Iminneapolis, ubutumwa bwiza bwo gutsindishizwa n'umuntu kubwo kwizera buri gutangwa. Hari igihe tubitekereza tukavuga yuko tuba twarifashe bitandukanye n'abari bahari, ariko se twebwe muri icyo gihe iyo ubutumwa bwiza bubwirije bimeze gute? Mbese duhitamo gukomeza gukingiranira umwami wacu hanze cyangwa duhitamo kumukingurira? Igihe ni iki kugira ngo amahirwe bariya batakoresheje tubashe kuba twayakoresha? Igihe cyacu ni iki tugahitamo gupfa kwishwe n'inzara kandi twicaye ku meza y'umwami ariho ibyo kurya byinshi? Biteye agahinda kubona abantu bameze nk'impumyi, ya mpumyi ikwize mu gitekerezo, wa muntu wari wicaye ntabwo ari yari aho, umuntu w'umutindi wari wicaye ariko munsi ngo yicaye ku mabuye y'agaciro menshi cyane. Uyu munsi twicaye ku butunzi bukomeye inestimable budashobora kubarwa, ariko nk'ubwoko bw'Imana bwaragijwe ibyera, twahisemo gukomeza gupfa kandi twicaye ku meza ariho ibyo kurya byinshi. Twahisemo gukomeza gukakara nk'imisozi y'i Gilboa kandi Imana yarasezeranye imvura y'umugisha ndetse yarasezeranye kuduha ku kivu ndetse ku kime ndetse n'imvura yo mu ijuru. Dushobora guhitamo kuba abacamanza ba bagenzi bacu kuko barembye kuturusha, ariko natwe turwaye. Kabona wenda uze yambaye imyenda itameze nk'iyawe, kuko we wenda hari aho maze kugera ariko nawe urwaye, ukabona yuko arembye cyane ukamunena ukagira gute, ariko nawe uri indembe. Dushobora guhitamo gukomeza kubona abo barwaye tukabaseka, ariko twaranze gusanga umuvuzi uvura imitima n'imibiri. Dushobora guhitamo gukomeza kubaho ubwo buzima, cyangwa tugahitamo kwemerera inama y'umugabo wo guhamya w'umunyaraudokiye. Uwitwa Alvin Van Den Grend yaravuze ati ubukene itorero rifite cyane muri iki gihe ni ubukene nuko ridafite imbaraga, atari mu bijyanye na za porogaramu kuko zirahari nyinshi cyane, atari mu bijyanye na strategi, atari mu bitekerezo ndetse n'inyunganizi. Arangije aravuga ngo izo mbaraga gusa zaboneka mu gusenga. Dutangira twarebye amagambo aboneka mu gatabo k'ububyutse, ntambwe zigeza ku bubyutse, aho bavugaga yuko bigaragara yuko ibintu byose twabigezeho, twubatse amashuri meza cyane, twakoze ibintu byinshi byiza cyane, ariko nk'uko wa mugabo yabwiye Saint Augustin, ntabwo dushobora kubwira ikirema ngo haguruka ugende. We are lacking power, turi kubura imbaraga
itorero rifite imbaraga nkeya mu cyigisho twigeze kwiga mbere twabonye yuko no musaba abahanuzi ba Bali bateranye natwe kuri ku musozi wa Karumeli bashobora kudukwena bibaza aho Imana yacu yagiye kuko nta mbaraga dufite. Nyamara ariko twicaye ku meza ndetse twicaye ku masezerano atagira agahano nk'aya ngaya Imana yaduhaye muri iki gitabo. Umwanditsi umwe yaravuze ngo yibajije ikibazo ngo mbese ahahise hazaza hatume ngo will the future redeem the past, ahahise amakosa yakozwe mu gihe cyatambutse aza tuzabasha gukora ibituma atabaho. Uwitwa Saint Augustin yaramubajije, n'umwe mu witwa the father of the church, wenda ibyo mwazabisoma. Ariko umugabo ari kwibaza ngo mbese tuzakora amakosa nk'ayo bagenzi bacu bakoze mu gihe cyatambutse. Yaravuze ngo uwitwa Santana yaravuze ngo nitutaramuka twigiye ku mateka tuzongera tuyasubiremo. Ellen G. White nawe arandika aravuga ngo ububyutse nicyo kintu gikomeye cyane dukeneye muri iki gihe, kandi gushaka ububyutse nicyo kintu cya mbere dukwiriye gukora. Ariko avuga ko tudashobora gutegereza ububyutse mu buryo ubwo ari bwo bwose butaje ari igisubizo cy'isengesho. Twavumye amagambo aboneka mu ndirimbo twaririmbye ngo mwamana utuvubire imvura nk'uko wasezeranye. Ayo masezerano arahari, ariko if mu gihe twemeye gukora ibyo Imana yadusabye. Iyo dusomye mu gitabo cya mbere cy'ibyo ku ngoma igice cya 12 ku murongo wa 32, abandi ni 33, hari amagambo yantangaje. Ubwo Mose, ubwo Dawidi yari arimo yihishahisha mu bihanamanga, hari abasirikare, hari abantu b'intwari bamusanze. Ariko ku murongo wa 32 muri Bibiliya 57, ahandi ishobora kuba ari 53, aravuze hari abantu bo mu muryango wa Isakari bamusanze. Maze baravuga ngo abo mu Bisakari b'abanyabwenge bo kumenya ibihe no kumenya ibyo Abisiraheli bakwiriye gukora. Abatware babo bari 200 kandi bene wabo bose bumviraga itegeko ryabo. Aha tubona umuryango udasanzwe cyane, wari utanavugwaho byinshi cyane mu miryango 12, ariko wari urimo abantu bafite imana idasanzwe. Bari basanzwe ngo bamenyaga ibihe kandi bakamenya ibyo Abisiraheli bakwiriye gukora. Uyu munsi ni igice cya 12 cy'igitabo cya mbere cy'ibyo ku ngoma, igice cya 12 32 cyangwa 33. Batwereka uyu muryango wari ukomeye wo mu ba Isakari batavugaho byinshi, ariko bari bafite impano idasanzwe ngo bari abanyabwenge bwo kumenya ibi byo gusobanukirwa n'ibihe ndetse no kumenya ibyo Abisiraheli bakwiriye gukora. Tubifashe twabishyira muri ya ndirimbo y'152 ngo ngwino uvugane natwe, ngo uduhishurire iby'imigambi yawe n'inshingano zacu. Abo bantu bamenyaga igihe, bamenyaga ibihe, kandi ngo bakamenya ibyo Abisiraheli bakwiriye gukora. Uyu munsi itorero ry'Imana rikeneye abantu nk'abo ngabo. Uyu munsi ari by'isi, ari ukumanuka ukagera muri Local Church ndetse no mu rugo rwawe. Hakenewe abantu basabana n'ijuru rikabasobanurira imigambi yaryo, bakamenya ibihe ndetse bakamenya icyo bakwiriye gukora. Uyu munsi dushobora kurondora ibihe tubisomye mu nzandiko za Ellen G. White, ariko tukayoberwa icyo gukora. Uyu munsi dushobora kumenya ibihe, ariko tukamera nka ba Farisayo Yesu yabwiye ngo murondora mu byanditswe kuko ari byo bimpamya, ariko mwanze kuza aho ndi ngo muhabwe ubugingo. Uyu munsi tukwa kuko tutiga ijambo ry'Imana
twabaye nk'impinja ziramizwa amata. Uyu munsi kuko tutiga ijambo ry'Imana duteraganwa n'imiraba y'uburyo bwinshi. Uyu munsi muri twe twabaye abafana by'ibyo twita umucyo w'iki gihe cyangwa umucyo mushya, aho umuntu ashobora kubona umuntu wese uhagurutse wenda avuga sisteme nabi, avuga ko dukwiriye kubaho turi sekere nta organization, akumva ni sawa. Uyu munsi abantu baracanganikiwe kubera yuko bagiye mu bindi byose bibagirwa icyo Imana yavuze ngo mu gihe tuzabona krize imeze nabi cyane, ariko ubwoko bwitiriwe izina ryanjye nibwicisha bugufi bugasenga. Mbese iyo inzige zateye urugo rwawe ubigenza ute? Hanyuma Imana yaravuze ngo nitwicisha bugufi tugasenga. Mbese wowe nanjye muri uno mugoroba ko biri kuvuga ngo if dushobora kubikora cyangwa ntitubikore, uhitamo iki? Twagize ibihe byinshi byo gusenga, twagize ububyutse, twagize ibintu byinshi, ariko twarasenze cyangwa ubu ahubwo ni igihe cyo kureba yuko njye nawe twagenda tukajya gushaka tugashaka Imana yacu. Nituramuka dukoze icyo Imana yadusabye, wenda tuzabibona mu ngingo nke tuziga. Nitwemera gusenga tugasobanukirwa abo turi bo, tuzamenya ko turi abana b'Imana ndetse turi abaragarwa na Kristo. Tuzasobanukirwa n'icyo tubereyeho ku isi na misiyo yacu Imana yaduhaye, yuko tutaraba hano ngo dukore akazi turye ibishyimbo n'ibijumba, ahubwo hari misiyo Imana yaduhaye. Ariko nituramuka dukoze icyo Imana yadubwiye ari cyo gusenga, Imana yacu izaba big, Imana yacu izagaragara, maze ba bantu batubonaga bakabona tumeze nk'uko b'Abisiraheli bari bameze, bavuga ngo twari tumeze nk'inzige, bazabona yuko dufite Imana, Imana kandi ikora. Tuzitabira irarika Imana yaduhaye ari ryo ryo kwihana. Uyu mugoroba ndagira ngo dusome isomo tubona muri Luka igice cya 24 umurongo wa 26, turebe ikintu Yesu Kristo yavuze, wenda turaba turi no kugana ku musozo. Yesu Kristo amaze kuzuka, ubutumwa bwiza hari amavanjiri atatu ya Mariko, ya Matayo, Mariko na Yohana, bita evangile sinoptike cyangwa evangile zivuga ibintu bisa, aribyo Yesu yavuze. Ariko tuza kubonamo ivanjiri ya Luka izanamo ikindi kintu abandi bantu batari bavuze mu gice cya 24 ku murongo wa 46. Muri Luka igice cya 24 ku murongo wa 46 cyangwa duhereye ku murongo wa 45, dusomamo amagambo akurikira. Umaze abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe. Ati niko byanditswe kuri Kristo ko akwiriye kubabazwa no kuzuka ku munsi wa gatatu. Ariko ku murongo wa 47 n'ushaka ko dutekerezaho, aravuga ngo kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye bahereye kuri Yerusalemu. Yesu ari gusoza misiyo ye ndetse ari kuyiha abigishwa be, mbere yuko ababwira ngo mugende nk'uko mu byakozwe n'intumwa waje kubivuga, yaje kuvuga amagambo akomeye ngo kwihana no kubabarirwa ibyaha nabyo tuzabona muri risengesho bikwiriye kubwirizwa, ariko cyane cyane bihereye muri Yerusalemu. Yerusalemu ha hantu hari abantu b'ibisomerezwa, abanditsi n'abafarisayo, hari amasekte menshi nk'aba mu badive, hari bya bintu byinshi cyane abantu bose bumvaga ko bafite hano, umvaga ko bafite ubwenge, umvaga ko bize byinshi mu ijambo ry'Imana. Ariko Yesu arangije aravuga ngo kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiye kubwirizwa abo ngabo. Nimba mwarasomye mu gitabo cy'Abaroma, Pawulo ari kwigisha yari mu gihe mu gitabo mu gice cya mbere yaje kujya mu gice cya kabiri, aho
yari amaze kuvuga ku Bagereki, ariko ajya kuba no ku Bisiraheli cyangwa ku Bayuda, arabwira ngo mbese wigisha abandi ntiwiyigisha. Tuza kubona abantu bakekaga yuko bazi ubwenge bwinshi cyane, ariko Yesu Kristo anyuze mu butumwa bwiza bw'Abaroma aberekana nk'abantu basanzwe ndetse nabo b'abanyabyaha, ndetse babujije abandi kuza mu nzu y'Imana. Yesu Kristo rero hano arangije aravuga ati no ubutumwa bwiza bukwiriye kubwirizwa, ariko bukwiriye buguhereye mu badive. Reka mba ariko mvuga, ubutumwa bwiza bukwiriye kubwirizwa, kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirizwa isi yose, ariko bihereye mu bitirwa inzu y'Imana, mu bitwa ko basomye, mu bitwa ko ari abanditsi b'amategeko, mu bitwa ko batwara ibyera by'Uwiteka. Kuko ya ndirimbo twaririmbaga ngo dore wambereye intaza, abo nabo muri iki gihe bashobora kuba aricyo kibazo bafite. Bashobora kugenda bakabwiriza ubutumwa, ariko n'abamaze kubwumva bagahita basubira inyuma kuko bababereye intaza. Uyu munsi rero dukeneye kongera ko tumera nk'abiga bwa mbere, ndetse twebwe twiga ko turi abarandasi b'impumyi, dukwiriye kongera kwiga bya byigisho byo kwihana ndetse no kubabarirwa ibyaha dukurikije n'iki cyigisho turi kwiga, cyangwa tugahitamo kwigenga nyine tugakomeza kubaho mu buzima turi mu no munsi. Nituramuka twemeye gusenga, tuzahura na Yesu urukundo rwacu, cyangwa uwatwitangiye wadukunze akatwitangira. Hari indirimbo ebyiri, imwe y'Icyongereza ivuga ngo rimwe nahuye n'umuntu ngo maze uwo muntu akoze ndahinduka. Indi yo iri mu Cyongereza ntabwo ndi buyisome kuko iminota yagiye, ariko ifite igice gihora gisubiramo ngo falling in love with Jesus was the best thing I have ever done. Ngo gukundana na Yesu ngo nicyo kintu cyiza cyane nigeze mpura nacyo mu buzima. Nitwemera gusenga, Yesu Kristo azatubera inshuti. Ya ndirimbo y'Abagaturika baririmba ngo umva ngo araryoha umwami wacu, umubiri we ni igihaza bose, amaraso ye ni ikimaranyota, izaba realite mu mibereho yacu. Ya ndirimbo wa musore yaririmbye ngo Yesu araryoshye, tuzabisobanukirwa atari uko twabibwiwe, ahubwo kuko Yesu Kristo ari inshuti yacu. Ariko ibyo byose bizakunda nituramuka duhisemo ari amahirwe twabonye yo guhitamo gusenga cyangwa ntidusenge. Muri iki cyigisho twigaga ku kagambo gatayo cyane kitwa if cyangwa si. Nituramuka twemeye guhitamo gusenga cyangwa tukabyanga, ariko uno munsi amahirwe ni ayacu yuko twemera kujya gusaba Imana amasezerano tugasenga, maze ikaduhindurira amateka. Muri uno mugoroba nasoza buri wese mwifuriza yuko tureka kuvuga gusenga ku magambo cyangwa kugira gute, ahubwo duhaguruka tukajya ku mavi, Imana ikadusohoreza amasezerano yaduhaye mu izina rya Yesu. Amena. Mwigisha arakoze, Imana imuhe umugisha.